nubwo asabana cyane ngo ntapfa kuvuga ibintu byose kuko usanga atapfa kukubwira icyo agutekerezaho. Aba yigirira icyizere kirenze haba mu mbaraga no mu mikorere ye, gusa usanga atihangana kandi agira umujinya rimwe na rimwe wa hafi. Reka nkwifuriza amahoro y'Imana, dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira kuri ya gahunda yacu yo kugeza aho ubusobanuro bw'amazina. Tugeze ku izina Lambert. Lambert izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko ku Kidage, risobanura ubutaka burabagirana. Lambert aba ari umuntu w'umunyamwete witurije, wita ku byo akora ariko kandi ukomera ku ifaranga cyane, bamwe bakamwita umunyabugugu. Lambert aba ari umuntu ukundwa kandi iyo yakwizeye aba yakwizeye nubwo asabana. Iyo yakwizeye aba yakwizeye nubwo asabana cyane, ngo ntapfa kuvuga ibintu byose kuko usanga atapfa kukubwira icyo agutekerezaho. Lambert aba yigirira icyizere kirenze haba mu mbaraga no mu mikorere ye, gusa usanga atihangana kandi agira umujinya rimwe na rimwe wa hafi. Lambert aba ari umuntu ufata inshingano mu muryango, byose akabikemura neza. Iyo akiri umwana ngo usanga waba bamwizera ndetse ugasanga bamuha inshingano zikomeye hakiri kare. Lambert kandi akunda kwitabwaho, ni nabyo bituma yita ku bintu byo kwambara n'ubwiza kugira ngo ahora akeye, mbese ahaca bamubone neza. Lambert aba azi kwitegereza, aba ari umunyamakenga ku buryo nta kintu wamubeshya. Mu rukundo usanga ashyiramo imbaraga izo arizo zose, ariko iyo agufatiye mu ikosa biba birangiye, ngo ni umuntu utababarira cyane cyane mu bijyanye n'urukundo. Aba yishimira kuba umuganga, umunyamategeko, umucamanza, umugenzuzi, umwarimu, umushushanyi se, hamwe n'izindi nzego z'imirimo ziba zabasha kumufasha gukora akazi kandi kamufasha nanone kugira ijambo ku baturage cyangwa ku bandi bantu nyamwinshi. Shoje rero dusuhuza abantu bose bitwa Barambere, tunabifuriza kugira amahoro. Nawe niba hari izina wifuza ko twagusobanurira, wabicisha munsi y'inkuru, umwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, twaza gusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, ukurikize akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.